Alléluia. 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 Nyagasani Yesu nabane namwe inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Luka muri cyo gihe Yohani Batista ahamagara abari mu bigishwa be abatuma kuri Nyagasani kumubaza bati mbese uri wa wundi ugomba kuza cyangwa se dutegereza undi abo bantu basanga Yesu baramubwira bati Yohani Batista yakudutumyeho ngo mbese ni wowe wa wundi ugomba kuza cyangwa se dutegereza undi ubwo Yesu akaba arakiza abarwayi benshi n'abamugaye n'abahanzweho na roho mbi agahumura n'impumyi nyinshi nuko arabasubiza ati nimugende mubwire Yohani ibyo mwabonye n'ibyo mwumvise dore impumyi zirahumuka abacumbagiraga baragenda ababembe barahumanurwa ibipfamatwi birumva abapfuye barazuka n'abakene barabwira inkuru nziza kandi hahirwa utazatsitara ku mpamvu yanjye Iyo ni Evangeli ntagatifu Ragasingizwa Kristo Bakristo bavandimwe dusangiye ukwemera Yesu Kristo akuzwe Yesu Kristo akuzwe abakuru bazakumbura bazahora bibuka ya mvugo ya discours ya mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri igihe yatowe abwira abantu bose abwira kiliziya abwira bamwumvaga ati muhumure ntimugire ubwoba ne pas peur non abiate paura yabivuganye ijwi rikomeye abivugana ijwi rifite imbaraga kugeza ubu ririya jambo ririya jwi riraduhumuriza kandi riradukomeza Yohani Batista yari mu bihe bikomeye byo kwiheba muri gereza ntabwo bari umukino ahantu najya gusomera misa muri gereza bari barahise mu gicucu cy'urupfu wahura n'uwatashye ati Marcel waracyari mu gicucu cy'urupfu ntabwo ari umukino gereza ntabwo ari umukino Yohani Batista rero yarababaye ari muri gereza muziko n'ukuntu byaje kurangira bamuca umutwe nabyo ntabwo ari ibintu bishimishije ni ibintu bibabaje ibibabaje ni byinshi cyane ni byinshi inzara amapfa abana bafatwa ku ngufu bakoreshwa imirimo y'uburetwa indwara zitarabonerwa umuti COVID ya 19 ihinduranywa umunsi ku wundi ikaba igiye kurangiza alphabet zose z'Ikigereki ubwo tukaba tugeze kuri Omicron tukaba dufite impungenge twari tumaze kugera kuri 25% yo guterana none ubu twasubiye kuri 50 twari dufite imigambi yo kwidagadura mwabibonaga dutegura noheri twishimye za konseri zavuyeho ibintu ni byinshi byaduca intege bikadukangaranya bikadutera ubwoba ariko ijwi ry'abahanuzi nk'uko mwumvise umuhanuzi Izayi yabwiraga abantu bari bababaye ntabwo ari bishimye ab'icyo gihe nabo barafite ibibazo ati ariko muhumure Uhoraho agiye kubatabara agiye ijuru
nilitonyanze nilitonyange nk'ikime ibicu bigusha ubutabera. Ayo magambo akubiyemo andi menshi cyane, bikubiyemo andi menshi cyane bivuga ati muhumure, muhumure. Nubwo tubona ibintu bikomeye, ibintu bitoroshye, nubwo ufite imanza zigushikamira, zikubuza kwishima, zikubuza kwisanzura, ariko Yesu Kristo yaratsinze kandi ni muzima. Yesu Kristo yatsinze urupfu. Dukeneye rero abahanuzi, dukeneye abaduhumuriza, nkuko Yesu Kristo yabwiye bari abigishwa ba Yohani Batista. Niba we yari yihebye ari Yohani Batista, wibaze abigishwa be aho uko bari bahagaze, byari bimeze nabi. Yohani Batista n'ubuhangange bwe n'ubwema bwe, kugeza avuga ati ni wowe cyangwa tubigenze ukundi, ni wowe ugomba kuza. Kandi yaramwemeje kuva akiri mu nda ya mama we, barahuye akabimenya akamwishimira, ati dore ntama w'Imana, dore ukiza ibyaha by'abantu, dore aranduta, sinakora no kudusha imitwe inkweto ze. We ni inzira njye nkaba uje gutegura inzira, we ni ijambo naho njye nkaba ijwi, we ni ukuri njye nkaba uje kwerekwa uko kuri. Yari yasobanukiwe, yari yabimenye, byari byaciyemo, yamenye Yesu Kristo, yahuye na Yesu Kristo, byasobanutse. Ariko yagize ati si ni wowe koko, ni wowe kumbabaye, kandi nkabona ko ugucungurwa kwacu kutegereje nk'uko nabyigishije, nk'uko nabyemeye. Ahubwo se dukora iki? Bariya bazaga kubaza Yohani Batista si ati dukora iki? Rwose nanjye mbwira icyo gukora. Hari nje ijambo, hahirwa abatazasitara kubera jyewe. Hahirwa abatazatsitara kubera jyewe. Uko ivanjiri irangira ati kandi hahirwa utazatsitara ku mpamvu yanjye. Hahirwa utazaheranwa uri butahe adahumuriza abandi, adakomeza abandi. Nakwifuza ko buri wese mu mutima areba mugenzi we akamubwira ati hahirwa utazasitara ku mpamvu Yesu Kristo, nkaho yamubwiye ati komera, gira kuraje, komera, humura, gira mizera hamye. Abapfuye barazuka, mwumvise mu misa, ntabwo nari nabisomye, aho umuntu yasabye misa ashima ko Imana yamukijije urupfu rw'umubiri n'urwa roho, kandi akaba yaramuzuye, yarazutse. Abapfuye barazuka, abacumbagiraga bahagurutse, dore impumyi zirahumuka, abacumbagiraga baragenda, ababembe barahumanurwa, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazuka, n'abakene barabwirwa inkuru nziza, kandi hahirwa utazasitara ku mpamvu yanjye.